Mukobwa nsigaye mbona afite ibintu by'uburara. Ejo mu gitondo duhuye si wamundatiraga? Oya, buriya hari ukuntu umuntu afata kuno, urumva, akagira kuno agahita yiyambika uruhu rw'intama, ukamubona icyumweru kimwe, ukamubona bibiri, ariko icya gatatu neza kize kimunanira. Ubundi baravuga ngo nyakibi ntirara bushyitsi. Avuga ngo ndatwite, yongeye gutwita kubera inkoko. Ni byiza, amakuru ni meza, ko ukeye cyane si ugiye? Ahantu mvuye nese ugiye? Ngiye guhaha. Guma tujipo uba watwambaye se, wagiye wambara ijipo ndende? Nabaye umukristo, nsigaye nambara ibintu birebire. Warakijijwe? Binini cyane. Ibirebire ku rwose. mupira ariko? Oya, n'ijipo ni ndende, urabona se? Itageze hasi. Ngiye Hasi. guhaha. Ikize. Cyane, ibyo nyine turi buteke, hari abantu bari buze kudusura nimugoroba. Njye se ko utanumiye? Tumira se, ninjye nyir'urugo. Mwese ubwo ntabwo watumira n'umuntu muziranye? Oya. Mbese Nyine ujya- hari igihe ubona ari ngombwa kutumira, hari igihe ubona nta bintu bikaze biba bihari ku byo. Ariko usigaye uri umwana mwiza. Ni ibisanzwe tu. Meze bite, Hope? Mate amakuru? Ni meza. Nese animatrice, urimo uraganira iki n'uyu mukobwa? Wimfata nkubita. Turimo turaganira iki? Nese ufite ikihe kibazo? Ah, nta kibazo, ntacyo, ikibazo cyo ntacyo. Nese wagiye nkasikangana na animatrice ko hari ikintu nshaka ko tuganira. Ahubwo iyo ukomeza ugende, numushaka uzamuhamagare. Animatrice, wamubwiye ko hari ikintu ushaka ko tuvugana. Ese murapfa iki? Simeruka muri inshuti? Oya, uyu mukobwa nsigaye mbona afite ibintu by'uburara. Ejo mu gitondo duhuye si wamundatiraga? Oya, buriya hari ukuntu umuntu afata kuno, urumva, akagira kuno agahita yiyambika uruhu rw'intama, ukamubona icyumweru kimwe, ukamubona bibiri, ariko icya gatatu neza kize kimunanira. Ubundi baravuga ngo nyakibi ntirara bushyitsi. Umunsi umwe Ese wonyine uhise umenya ko ari mubi. Hako nyakira mwajyaga Ahubwo mwumva. ashobora kuba afite ikindi kibazo Oya, mu ntacyo. mutwe we. Sibyo. Nyine ngaho Ahubwo wowe ugiye. oya, Sibyo ahubwo wowe se? gira ugende, sibyo? Gira ugende, abayobozi baganire. Umva se, bizana ibintu by'amahane, fata Kandi inzira wihane ibintu ugende. by'ubusisi. Ugende aho wari uri. Oya animatrice, atari ikintu nshaka ko tuvugana, sibyo? Mwebwe bari ariko ubanza mufitanye ikibazo. Oya. Ubu se twagirana ikibazo dupfa iki? Ahubwo njyewe ko mbona uburara afite. Umva se, animatrice uyu ngaho ugasa nk'uwataye Uzi noneho umutwe. nimugoroba, animatrice. Twigendere. Uzi ikintu cyabaye? Umva se, undi se buriya animateur aba ari kwigira Ariko icyo mbona chérie, wajya yiga. guhaha nanjye turi inyuma, nimba ikintu metero nshake tuzasubira. Animate, ngambwira. Uzi icyo nakubwiraga se? Ikintu buriya nashaka kukubwira, uriya mukobwa ni ikirara, urumva? Uriya mukobwa ni ikirara, ubyumva, urumva, ku buryo urabona hahandi iruhande rwo kwa Kazungu, sinajyaga mbabwira ngo ni umwana mwiza, ariko nakazi iruhande rwo kwa Kazungu neza kuri ka kabutike gahari, ndagenda neza mbamuguyeho. Cya gikobwa uburyo gisigaye cyitwara, urumva, uburyo gisigaye cyitwara, gishobora kuba kinatwite. Uriya mwana mwiza ukuntu ejo bundi wamundatiraga? Njye noneho buriya nibyo nakubwiraga mu kanya rero. None wamusanganye n'abahungu? Abahungu umwe se ahubwo. Eh, Yeee! Navuga ni nk'isenga ryaho. Reka reka, Hope ntabwo yabikora. Reba ijipo yambaye, mubireba. Nese Njye buriya kwambara ijipo nibyo byagaragaza ko? Namwivumburiye, urumva, namwivumburiye. Noneho agahungu kamwe, urumva, kari kamugize, kari kamusunitse ukuntu, akandi nako kaciye bugufi. Sha, njye byanangaye, mpita mvuga ni sha reka mubwire, navuze ni njye ejo nzakujya ku idarapo, abantu bose mbibabwire. Eh, baba kandi nabonaga muri inshuti. Inshuti ya Mbese byose ntabwo wari ubizi? Kiriya gikobwa ni kibi, ni ikiraya, urumva, ni ikijura, urumva, ibintu byose ni ikibi. Ahubwo se nicyo kintu nagira ngo mbanze nkubwire, kubera ko mbonye muganira, ndavuga ni uriya muntu byanze kunze ashobora kuba avuga ngo arimo arakubwira ko nza kumuteranya, kubera ko namubonye. Huye njye uriya mwana nari maze kumuhindura umukristu, agiye kuza mu barokore, ni umwana mwiza yari amaze guhinduka. Dore none haje ahaje na pasiteri agahita amutwara. Yewe mana nyagasani we! Burya uramuzi muntu. Nagumana idini rye noneho. Sha, njye ndabibabwira, njye iki nicyo nagira ngo tuvugane, urumva? Ikintu cyose azajya ababwira mujye mumurwanya. Ni iminsi mike bagahita bamutera inda uriya. Ibintu nabonye yamukore, ahubwo se ugira ngo yaraye itinjiye? Ko numva birenze urugero. Yaraye itinjiye, yinjiye hariya, yinjiye. Ariko urabishinza nkaho wari uhari koko bayimutse. None se reka nkubwire, urumva iyo abahungu bane, nta nubwo ari n'umwe disi. Njyewe icyo nicyo nagira ngo nkubwire, nari nzi ko arimo aragushushanya kugira ngo, ariko ubwo atantanze ngo abivuge, nizere ko bifata nk'aho ari ukuri, kubera ko naza no kubibabwira ibyo muzahita mwumva ko ari iki, ikinyoma. Ibiki se? Ibintu byo kuvuga ko mubeshyera ibyo bintu nkubwiye. Yari kubimbwira se? Nyuma nawe uri kuncanga. Wowe ibyo nibyo nendaga kukubaza. Reka noneho, urumva, reka ndimo ndanihuta ngire ngende, sicyo? Umva, byananiye, nawe ngwino ukombe. Ni ukuri ninaniriwe. Rimwe, kabiri, gatatu, ngwino rero nawe ngwino. Ahwe, dore ka kagoryi karaje. Noneho ntagenda Singiye kubigenza gutya uretse ukihebe. Aribyo yigeze umubwira? Narabimubwiye. Mbese arakoza menshi. Umva, pompa gake muko uri kuyantera. Ntukanyurye nakujya hose urabi. Inzu nyishyurishwa gutyo nk'aho twararaye. Shyiraho neza rataje. Umva, nawe pompa gake. Sura abantu bato hano hepfo se uvuye he? Wakihanganye tukavuga. Umva, rekera, amazi make nawe urimo urayantera. Okay, ubwo wanze ko tuvugana nta kibazo, reka nige. Oya, buretse nze mbanze. Uretse reka banze. Siko mbona uri mu byanga, ubwo nyine nta kibazo. Reka banze mfatire. Tuzahora ubutaha. Oya, reka mbanze nsoze ndaje. Ugeze wabyora, ubundi ntabwo usubiramo, urasubiramo n'iminota mikeya, n'ubundi ni ukugira ngo. Papa, nta kibazo nk'uko. Umva, jya kwivuza. Okay, wemba nkubwira ngo unsuhuze, wanze, wirakaje. Mpora ntabwo wansubiza gutyo. Wembwira ikibazo gihari nkewe, umbwe ngo ni iki ngiki gikemure. Ikibazo se uraza unsubiza gutyo? Ntabwo twararanye, ntabwo duherukana, uraza unyisubiza. Ese nshatse kuguhobera uranga ibintu byose, mbese mpobere se? Umeze ute se? Nese gahunda igeze? Ntabwo nyizi. Nese ugiye kwibagiza none? Ese kare niyo twavuganye, nagira ngo kare wari urimo urankinisha. Azana bati ubu ngubu nzakora iki kugira ngo unyumve? Reba iminsi ishize, ukwezi kugiye kurenga nkubwira, ubu se amafaranga twemeranyijwe ari he? Nese ubu urabona ngewe amafaranga, ese wagira ngo nkore iki? Yashaka nyine uyame, ndayashaka. Okay. Njye hari ikintu kimwe Cyangwa ndimo ndanibaza. Okay, reka twumvikane. Sibyo, niba narabikubwiye ukabyanga, none reka nze nguteze ise kumenye, ikumenye, imenye kuri animateri se nkwite nk'ikirara, ubwo ntabwo uramenya. Ubundi se urashaka angahe? Hari umuganga nari nabajije anyika 900,000, mfite 300, ubwo yashaka 600. Gusa 900 yose ni ayo gukuramo inda cyangwa ni ayo kuyishyiramo? Sawa, ubwo icyo wumva mu mutwe wawe aricyo kiri kukuzamo nawe aricyo. Ariko urumva usibye umubare mubi, urumva 900 atarera umwana. Njyewe ntamuca kubyara umwana wawe Mate, gira vuba zana amafaranga cyangwa niba mufite abishaka ubimbwire. Okay, nta kibazo, niba wumva udashaka kubyara umwana, 900 akaba ariyo umuntu yakoresha, nta kibazo Njyewe rwose. ntabwo nabyara umwana wawe, ndashaka no kwizamukira. Oya, wowe ndumva nese 900,000 ngaho ibaze. Wagize ukampereza nigendera. 900 yose? 900 nkwatse 600, uracyari muri 900. Nakubwiye 300 ndayifitiye, zana 600. Nawe nayo ni menshi, ntushaka kugabanya mvuge nka 50, sibyo? Akarima reka nkubaze, ubu ngubu nzajya nirwa ngo mpetse inda y'umwana wawe udashaka no kumfasha. Ubu aha hose- Reba ukwezi kose ahantu kugeze. Hanyuma ngezana amafaranga cyangwa ngo uteze abantu mbivuge bibone noneho uvuga ukuntu Arimate yaryamana n'umunyeshuri we. Ngaho ihangane, ngiye kugenda nyashakishe vuba vuba, sibyo? Hari Iminsi ngawe Oya, winyifatisha. ihangane. Mbwira umunsi ngera, ntabwo Ariko nshaka ibintu wakihangana. by'imikino byawe. Oya. Ihangane, iminsi Arimate mikeya gusa, iminsi mikeya. ndayashaka, N'aka kanya bitageze. bishobotse. Umva nyine, ngaho itonde, ihangane wirira, sibyo? Wirira, njye amafaranga ngiye kugenda nyashake, tujye tubisoza vuba vuba, sibyo? Okay, sawa, ngaho ugenda uzongera umpamagara umbwira yuko wayabonye. Sha ani, umva nkubwire, tubonye ka animateri nakabwiye tumva njyewe ngo hari iminsi mike utanzanira amafaranga, mbaza ngo nangahe, 600,000 tugiye kurya none ndazingane gutya, avuga ngo gutembera hehe, Mana ndatwite, yanjye? nongeye gutwita kubera inkoko. Umva, twihuta Hehe, Mana yanjye? We mwihorere, iminsi turi kwa mbere, ndamubwiye kwa gatatu. Ibyumweru 2 bizashira. Byose se vuga kimwe cyangwa icyo kizageramo ayazana tujya kuyafeke, ahubwo twihute, ndabona imvura igiye kugira tunyagire. Ni ukujya guhaha.